Berekugeza kwa gatano guhera saa 12 zuzuye z'igitondo kugeza saa 4 z'amanywa. Impumeko y'iwacu, umwanya tumenye ibiri iwacu. Warurimo kumva Nyirahabineza Valeria, n'umuyobozi wa komisiyo y'igihugu ishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ku rugerero. Akaba rero yasobanuraga nyine yavugaga ku bijyanye n'igikorwa cyo kubasubiza mu buzima busanzwe cyabaye ku munsi w'ejo. Aba ngaba ni bamwe mu bahoze mu ngabo zirwanya nyine ubutegetsi bw'u Rwanda hirya no hino. Reka nkubwire ko kandi ari turimo ya mwanya w'isaha ya radio mu baturage baza kuduhamagara, ariko nanone reka tubanze twumve n'uyu nguyu. Yahuzaga ingabo zari iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'iza muzeru Rwanda zire Kabila. Biba ngombwa ko dukomeza urugendo duhunga tugera i Brazzaville. Ubwo mu mwaka w'1998 nibwo izahoze ari ingabo za FAR zadushyize mu gisirikare ku ngufu, tuza tugaruka mu ntambara muri Kongo gutyo. Icyo gihe hari mu kwezi kwa cumi 1998 twabaye mu ntambara. Abo twari kumwe twakoreye mu bice binyuranye, za Mbujimayi, Kabinda, tuza kugera za Kamina. Ubwo habagaho desengagement, ubwo ubuyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo butubwira ko tugomba gutaha iwacu. Ubwo niho hakoreshejwe ingufu, biba ngombwa ko tuva i Kamina twerekeza muri Este mu gace ka Masisi wa Rikare kugira ngo dusange bagenzi bacu bariyo bakorerayo igisirikare. Twarahageze, twabaye mu ntambara zitagira icyo zigamije kuko twari nyine inyeshyamba. Ubwo mbere twahabwaga ibikoresho na guverinoma ya Kongo kuko ariyo twari twahamagawe tuze gufasha, dukorana n'abazimbabwe, tugakorana n'abanamibie n'abangole. Muri icyo gihe twahabwaga ibikoresho na guverinoma ya Kongo, ibyo kurya n'amasasu, intwaro ni guverinoma ya Kongo yabiduhaga. Aho tuviri Kamina ntabwo yongeye kudufasha. Ubwo twabaga nyine mu mashyamba, tukabaho ari kugura amasasu n'abamayimayi, ari uburyo mbese bwo kwidebura kugira ngo abantu babeho. Ariko n'ubundi bwari ubuzima bukomeye kuko abantu barapfaga, abana bakicwa n'uburwayi bunyuranye bitewe no kutavurwa, kubura imiti, ababyeyi bagahitanwa n'inda. Tuba mu bwo buzima bugoranye kugeza ubwo byageze mu mwaka w'2023, aho tugiye dufatira amakuru ko mu gihugu cy'u Rwanda ari amahoro, ndetse hari n'imiryango yacu yagiye itahuka mbere ikaduha amakuru nyayo afatika atubwira ko mu gihugu cy'u Rwanda ari amahoro, kubera ko mu mashyamba abantu babaga bicaye ku kinyoma cy'uko mu Rwanda utahutse bamwica, none bagafata amajwi ye bakaba ariyo bashyira kuri radiyo. Ariko tumaze kubona amakuru afatika ko mu gihugu cy'u Rwanda hari umutekano usesuye, ndetse tunavugana n'abacu batashye mbere, nanjye mfata umwanzuro wo gutahuka mu gihugu cyatubyaye. Nageze hano hano turi imutobo mu kwezi kwa kabiri tariki 26, twakiriwe neza, batwakira nk'abana b'u Rwanda batashye iwabo. Ubwo tumaze kubona ko mu Rwanda ari amahoro, dufashe amakuru nyayo ku miryango yacu yatahutse mbere, nibwo nafashe umwanzuro wo gutahuka mu gihugu cyanjye. Nageze hano mu kigo cya Mutobo itariki 26 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2024. Tukihagera twakiriwe neza, twasanze mu Rwanda koko ari amahoro, umutekano usesuye, umuntu araryama agasinzira, bitandukanye naho aho twirirwaga
atari twara gatuki mu gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo. Twasanze mu Rwanda hari umutekano usesuye abanyarwanda twasanze batwakiriye nk'abana batashyi wabo. Impumeko y'iwacu, umwanya tumenye ibiri iwacu, amakuru ducukumbura dusesengura byose mu murongo w'amakuru. Abo ngabo bakaba ari abahoze muri FDLR. Uwo nguwo wavugaga yitwa Koloneli Uwimana, akaba ari umwe mu bahoze muri FDLR. Yavugaga ku buzima babayemo n'ukuntu bakiriwe bageze mu Rwanda, akaba ari bamwe rero mu basezerewe bakohereza mu buzima busanzwe. Mbona ufite ipeti rya koloneli yari akomeye. Koloneli no koloneli w'ishyamba. Koloneli w'ishyamba. Koloneli w'ishyamba. Ari inkuru twakomeje gukomozaho kare ariko tukayireka. Yavugaga nyine niyo iyi ngiyi. Yavugaga ku kuntu nyine ngo bari barahawe inshingano zo kurinda ikibuga cy'indege cya Goma. Haryo bo byarahagaze ubu. Ubuse ntibavuga ko ntabariyo koko? Ntibavuze ngo ni utuntu twashaje. Harya mu kanya Madamu Valeri uyobora komisiyo y'igihugu yo gusubiza mu buzima busanzwe abari ingabo bahoze ku rugero yavuze ko bamaze gusezerera 70,000 kandi abaca umutobo ni abasirikare. Baba ari abasirikare. Abaturage bo none se abo mu Rwanda bo uretse bari abava mu mashyamba ya Kongo, abo mu Rwanda bo bavuye mu gisirikare bavuye mu gisirikare. Ntagwanyura hariya kwenda iki none se saba se ni komisiyo yo gusubiza mu buzima busanzwe abari ingabo bahoze ku rugerero ku buryo rekareka abadukurikiye baze kutubwira simbi. Wowe ufite amakuru se mpamya ko nanjye ndadeka turabaza Marishali wewe wenda Marishali araza kudufasha simpamya ko Marishali wenda yakanyakanyereka ze tuhabe mu gisirikare cya hano hanyuma wajya gutaba kubwira ngo ubanze widokirive se. None hano ruha akaba n'umusirikare nawe wari urwanya we yitwa Serja avuga intambara bagiye barwana na M23 ariko akubwira ko tuko turi umujyi wa Goma utwa twiteguye ko inkotanyi za banga tuva mu kirunga tugiye ku Rwanda. Yego ni mu birunga noneho edikota yacu ikabigomara mu kibuga cy'indege kuri Leopold. Niho hariya niho tuba tuko turi umujyi wa Goma ko tuba twiteguye ko inkotanyi zafata Goma turi muri Goma. Twari dushobora tuba twasabye bari ba General Goma gari asabye Kinshasa ko twakwirindira umujyi wa Goma byaba ngombwa tukirindira n'amazi kiriya kivu bakacyambura FARDC nicyo cyari cyarajyanye nicyo uriya ntambara nta yindi nyungu twari dufitemo mu gucunga uriya mujyi wa Goma akiriya kibuga cy'indege n'uriya mupaka ko hano kuri Petite Barriere na Grande Barriere ku buryo tuba turebana n'abanyarwanda ijisho kurindi nicyo cyari kituzanye hariya nanjye hari ntahapanzwe ishurenye barabitwemere FARDC barabitwemere kuko nitwe dufite twari dufite akaboko karekare hariya muri iriya ntambara. Yego barabitwemere. Yego FDLR foka nk'abakomando barakitwegurira badushoje imyitozo ya gisirikare barakitwegurira ikibuga cy'indege twatugicunga twatangiye kugicunga M23 tugitangiye 2019 ariko cyane cyane ahantu twagiriyemo imbaraga nyinshi cyane tubakibona ko tugishoboye urugamba bakiduhaye ejo bundi mu kwezi kwa kane 2023 ubwo twatangiye kugicunga byemewe neza tugihagazemo twambaye teni za FARDC. Wabyumvise? Bambaye imyambaro ya FARDC hanyuma Kinshasa yiza kuvuga ngo FDLR ni udusaza ariyo wagereranya no mu Rwanda yitwa Special Force. Hari FDLR rigira icyitwa Clap. Yayoborwaga na Ruhinda wishwe. Murakoze nitwa Tuyizere Mose nabaga muri Clap kwa Ruhinda ariyo wagereranya no mu Rwanda yitwa Special Force. Ufite ipeti rya Sherija navutse 98. Rero icyo twasaba u Rwanda muri rusange n'abanyarwanda ni ugutekana kuko FDLR ntacyo yatwara u Rwanda. Inshuro zose twagiye tugaba ibitero ku Rwanda nta gihe twigeze dutsinda kuko twari tuhatakariza abasirikare benshi bakomeye
harimo abakapiteni kandi dufitemo n'abasereje amajoro babiri bahatakarije ubuzima bizera ko abantu bose banabizi kuko bari banazwi harimo majoro Corode n'ubita majoro Ntirenganya nawe yarahasigaye irabona abasirikare twagiye dutakaza twagabye ibitero ku Rwanda General Wemega tubwira ko tugomba gufata u Rwanda abatutsi batwirukanye mu gihugu cyacu tugomba ko natwe kuza tukabakura ku ntebe natwe tukayicaraho twizeza ibitangaza ko amazu y'i Kigali yose aba yacu n'abagore beza nibyo byabaga muri FDLR foka ngo amakuru iwa ariko ye n'abagore babarimo ngo bagacyura abagore bavuze ngo iby'abagore nta bantu bivise ngo babizezaga ko ngo nibagere i Kigali nyine bazayifata bagakura abatutsi ku butegetsi bakanahabwa abagore beza bakanahembwa nyine abagore beza ubwo saha baratereta ngo iki harimo demokarasi ku bagore ni igihembo umugore yabaye igihembo cyabo bakabavana hiriro uyu bomega yari kubakura oke yabavana hi kuko gahunira cyakomeje uretse aba bataje cyanze bikunze baraje basanga abantu batishiga bishatse kuvuga ko rero mwa bagore b'i Kigali mwe twirirwa dutereta mukigira nkonwe FDLR yaje ahita bahinduka ibikabe kuko ndumva ari kamwe mu kaga abagore b'i Rwanda baba bagushije ariko yaje iby'inkwano ngo gutereta ngo gusohokoya ntabyababiri bajya bagufata omega yagufata akaba gati wowe kandi urya barabagaba hari n'uwakubwira ko umwe atahagije umugore umwe abahe bagabuze aba bo muri FDLR nyine aba bari kugororerwa abasanzwe se bo usibye bo muri FDLR abasanzwe bavuga ko umwahagije makaribo tugira se yemwe ngaho nimuduhamagare turagenda tunyuzamo tukababwira amakuru ariko telefone iri ku murongo 0782 8295 mutwandikire kuri WhatsApp cyangwa kuri YouTube live chat turi impumeko y'iwacu muratubona turiho live ariko mushobora nanone kwandika kuri telefone ni message isanzwe 0793 9249 8 86 niko deri hanyuma se ureba ubona umugore umwe adahagije ku mugabo umugore umwe hari umugabo ejo bundi numvise avuga ngo ari gusibye ubukene yongeraho ati usibye itegeko dore ko buryo umugore umwe ntagahagije ariko njye n'ubukene ntabwo ntaburimo oya mu bushobozi bwanjye nakihangana ariko ibintu by'amategeko bazanyemo Derek ibintu by'amategeko mwabigabanyije urashaka kuzakora petition urashaka kuza repetitioning kereka nawe abonye abantu benshi n'isirwa n'abantu bafashe ariko njyenyine urumva ntangije urugamba njyenyine ariko nabonye abantu urabona Didier atamwenyura hari n'abandi bamwenyura hano hanze koko se cyakora hari umugore twigeze tuganira yitwa Jerry Mugwiza abantu baramuzi cyane arambwira ati bashaka guca izinda ziterwa abangavu bashaka kurwanya amakimbirane yo mu muryango bakemerera umugabo ushaka abagore ashaka kandi aribyo bitera amakimbirane ahubwo impamvu bitera amakimbirane ni uko bashyizemo ako kantu ngo ntibyemewe bibaye biri open kandi none se wigeze wumva impfu ngizi zarabaga muri ba sogokuruza no mu bihugu byemera gushaka bushaka abushoboye nako hatari hadari intambara zitaba zigihari buriya hambere arobindi baramutse bo nsuhuriza na Derek yakwikirije Batista mvuka mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Kivu nuri se oya bundi Kanombe ntabwo ndi Nyaruguru yego ako merutse ejo bundi nta byumweru bibiri biciyemo ako uhereye hari ikibeho kaburimbo yagarukiye ikibeho mu majyepfo hari ikibeho nyine mu karere ka Nyaruguru urabona bahubatse kaburimbo bagarukiriza harya kuri ndahareba uharenze rero mbere yo kugera ku ruganda rw'icyayi rwa Ekatara kugenda ukagera muri Kivu nta muhanda dufite uriya muhanda nabonye bavuga ko wangiritse nabonye bavuga ko rwose bwora basanasana na birenze ubushobozi bw'ibyo uriya muhanda wa imodoka zigendaho
Ako reka mungire zonati. Hei. Ariya hari inganda ebyiri z'icyayi. Ni ibirometero 12 kugera ari iwacu. Yee. Ndibaza kereka Nyaruguru na ukafatanya na zira inganda ebyiri bakakururiya muhanda harimo uruganda. Mu birometero 12 inganda. Inganda se zifite amafaranga. Inganda se zifite amafaranga yo gukora umuhanda. Leta yakubatse umuhanda se kuki inganda zigo niba inganda wenda ari z'umuntu wikorera inganda zigomba kubijyamo gutya. Akabasora. Niba batabafite ubushobozi babasaba ko babafasha kuko kiranganda zirakomeye. Ariko hari gahunda yatuma. Hari gahunda na mukanya twumvaga aba muri ejo aba muri RTDA barabisobanuye cya kigo gishinzwe kubaka imihanda. Bari kuvuga ko iyo mihanda bagaragarizaga inteko ko iyo mihanda ikeneye kubakwa no gusanwa mu buryo bwa nyabwo ntekereza ko ibyo bishobora kuzatekerezwaho aya bazadufashe ubwo batangiye kubivuga bashobora kubikora noneho BNB Kigali rwose ndabakunda cyane mukomereza aho ngaho urakoze cyane nikose karam ibintu byo gusana imihanda buri ngo hari ikigo cy'umwihariko ntabwo ari ubaka si usana habwo rukizi yego ye kira jigo kira jigo ariko gusana ntago wabishobora ariko ku ruhande rumwe wabumva kandi wenda nka hano Kigali ubona umusaruro kubera wenda amaso yabo rimwe na rimwe naboniho baba ari nabayobozi benshi niho banyura ashobora kunyura hanga akavuga tuyu muhanda wararobotsuranyangiriza imodoka ari nyakubahwa sibyo ubona ko imihanda y'Ikigali maintenance yayo urabona ko bari harya ntago twumvishe ejo bundi n'undi bavuga yuko hari ahantu muri Kigali hari imihanda igera kuri 6 ifite ibibazo 30 niyo mpamvu bona buri munsi barabahoma batera ibiraka batera turaka rero umva igitaka batera ibiremo turazana ko kubigarukaho mwaramutse yego bwana Derek na Jonathan igitondo cyiza oji karamu bimeze bite ndashimira imana yee nawe umeze neza ndashimira imana nanjye akabura kanyaru taramazindikiye akantu kakabehobeho ubu ngubu dusigaye dukorera mu cyumba gifunze biragoye ko nabona hanze ariko naje imbe yihari ubundi mwakoreraga hanze okay birumvikana twakoreraga mu cyumba giki kirimo ibirahure hanze natwe twaramutse neza hano iwacu mu kisi wa mucyarwanda turashimira uwiteka nta kintu turi gushinja imana hanyuma hari akabazo naje kugira aho natumaga ikinyamakuru kimwe mu binyamakuru mpaka kugira ngo munsobanurire hari ba rwiyemezamirimo bahawe ikigo bahawe imirimo na RBC numvishe harimo mu nteko hajemo akantu k'akabazo ko gushidikanya ku bahawe iyo mirimo nabahe babandi bahawe gutema ibiti bari abantu bahawe gutema ibiti bahawe ikiraka na RBC buriya bintu biriya bintu nibyo ngo igiti